Oui. Non. Oui. Chérie, amakuru. Ni meza. Umeze ute? Meze neza. Ko twahuranye cyane mu byagenze. We ntabwo ubizi ukuntu biyasigaye abikaza mani. Cyane. Asha n'ubu ngo bambonye ndi kuvugira kuri fone induru uzavuga ubu ndi kuvuga nihishe maze. Yo, ushaka umuntu n'umugabo. Yego. Nshaka gukumbuye kuri baraguhamagaye cyane. Uko bigenze neza. Nanjye ndagukumbuye ahubwo nyine ikibazo ni ukuva home man umusaza we yabigigiye fresh. Musure kandi wumva Viera bigigiye man. Na ibi ndaje nshaka ukuntu umucika none nafite gahunda yo kuva mu rugo. Okay, nta kibazo nyine nsange wanekeye akareti ndaje nshaka ukuntu umucika nyine duhuze. Yigo man ako man uziko mba no kuvuga nihishe man Viera yarabikashije byadaje. Sawa. Ngende nuko se Viera hera ko usanga ari kwiremba kanca ndabucitse agacika gereza we nibura unyekeze nitugora ngo ugende wandi watunyekeze ngo mekeye garuka hano ariko papa nta nubwo naringiye utegeye neza simba nkureba kuba ushaka kujya ntabwo nagiye ahubwo nandi kugusha umva banza unyekeze tugore hariya mwihekenye nabyumva ugize ngo iki ngo nabyo ukora garuka hano ibigoro byote vuba cyangwa ze tubonane sho bavuze ngo ibyatsi ndabikura hehe mubyeyi oya nimukajya musuzugura ababyeyi wanyu simba numvise no kuntu bamwivugisha mushaka kwirirwa mu matelefoni yanyu mwihamagana n'abasore reka nze mbyotse kabana b'iki gihe musigaye mwarasaze cyane kandebe igitabo cya Tubura ahantu nanditse amagambo sha ega kagori karyoshye nari mvuye aya amasaha ese zazigeze kure naje ku kagori oroga mwena mwana wanjye mwena hano wanyokeje n'akagori karyoshye none rero ubu ngubu ngiye kuba nduhura kano ariko sinacyo reka nje kuryama ubuhekenye aka kagori jya kuryama ariko uguma ngaha ku rugo ngiye kuryama kuko hari umuntu ushobora kuza ugatwika jya kuryama noneho ubu ndizera ko nagiye nzi ngende ubwo yiruka mugenda ari mubwe ngo usigare ku rugo sha garuka oroga garuka ngiye kugura agasupa dipe koko agasupa dipe garuka ngana kumbikiye kurega mu rugo rwanjye wagiye ikobwa ubundi bwo mwabaye mu garuka mu rugo mubone ntabwo nari nkubwiye ngo ukora akazi sha yaciye turi amasaje allo sheri bimeze biteze ase kutambwiye we uraza se uri kuza aha ngabanguka reka mwitegure gira vuba urenda kuhagera
Okay, ntarebe ivayo ukomange ndahita mbyumva. Sawa. Sawa nta kibazo. Mana ishimwe. Ariko imboga zibona abantu ubu ngize amahirwe. Icyunzi cyo araje abona aho mbera akaga. Ariko dore amahirwe agusuguye ujera reka nje kureba. Wow, shautu ya ahantu heza. Karibu niyo wanjye hakaba niyo wawe n'ibyo. Shashiri rwose kumva nari naragukumbuye uko mbigenza pe. Icara nyine karibu aha ni iwanjye hakaba ni iwawe rwose. Feel free ntugire ikibazo. Mbega ahantu heza Cyane niko heza cyane ariko ibi ni ibisanzwe. ni kuri ni heza. Erega nanjye narebye bati si gufata umukobwa nk'uyu nguyu nkamutuza ahantu haba ari habi. Sanga ntacyo ntaba nkoze rwose ndavuga ati ngomba kugutuza ahantu nk'aha. Mbega televiziyo birarenze. Shashiri no kuri pe nari nkukumbuye gusa Imana ishimwe ngo tubonanye. Nari nkukumbuye cyane. Nibazaga ati suko ko tuzongera duhure nahamagara telefone ikavamo uvuga ati se baramushimuse sinabimenya. Gusa Imana ishimwe sinzi ukuntu nayigerageza nabwo nk'uyikinira mbona iciyemo pe. Papa yarabikaniye cyane ku buryo utanabyumva nubwo umvire mu rugo ari induru. Ariko se nakomeje kukuganiriza cyane nkwakiriza iki cyo kurya. Umva papa yanyokesheje ibigori anabindisha ku ngufu niyo udahaze keretse cyakoza mu mazi yo kunywa ndumva natse. Ku buryo nta kantu ko kurya wafata? ntabwo nshaka. Wari wambwiye umutegurire ndagutegure nawe. Okay, nareba ndabijyana mu gikapu. Ndabijyana mu gikapu? Okay, nta kibazo ubwo reka nkuzanire amazi. Okay, nta kibazo. Ninjye watomboye naho abandi barabizi. Nuri gufona azahita aroma. Sheri natinze se? Oya ntabwo watinze.
akira amazi pe nawe si koko ngiye bundi narahiye yuko nzanywa amazi narohamye pe si ukukubeshya ubundi ngiye nkunda kunywa byere rwose sinakubeshya isa amazi nzanywa nuko wenda nakoze impanuka yo bwato nkarohama pe nze ndebe ko utayabona rero yagize ngo ntore ufite n'inyota waweyeho shano pe n'amazi shari waweyeho si kuko ugiye kundohamisha kano kanya wambabariye kuko ako si ukugusuzugura nuko amazi y'inyanyweye antera inzoka ntabwo numva ari sawa ntabwo waba ahantu hameze gutya ngo unywe amazi iby'amazi byo reka tubyihorere n'ubundi ari ngombwa umuntu yayanywa ahubwo se shiri uri kwiyumva uri hano koko meze neza ndishimye ndatuje byose shaka bisa pe niwe nari nabuze uzi ko ari kuje nkumva ubundi umutwe wajyaga undira mu kanwa avuga ati se nuguhekenya neza n'ubwonko nazabuhekenya pe ariko uraje njya kumva numva ibintu byose byanyaga mu mutwe biragiye nuko shaka ikigaragara urugingo rumwe mu rwanjye nari narabuze shaka byaba ari byiza pe ndanabyishimiye shaka ukuri ndagukunda pe nawe ndagukunda ntuzanumukire no ntabwo naguhemukira shashiri simbeshye pe ngize amahirwe ntabwo nari nzi ko wazaza no kunsura pe gusa nyine Imana ishimwe ubwo waje ese ubu niki cyabuza kuza kugusura sha nyine kuko wari wambwiye ko na hasigaye yaragukeneye sha mbaga bidashoboka nyine pe shaka ubwawe nakora buri kintu bigakora gusa nyine nari ndikumburiye sha nashaka nca amaboko ngire nk'isengeri oya nta kintu agutwara ariko ubundi uriya musaza ntabwo w'umuresikari iminsi mike y'ibirori bikaba nabyo azabajyana se oya none se sheri nta kuntu twajya mu cyumba icyumba no noneho papa yanyica noneho kuyambwira shahumva uzi uburyo navuyeyo ari nawe none ngo mu cyumba cyawa pe ntabwo twajya mu cyumba tugume hano muri salo nta kibazo oya ni ukuri ko Imana ihangane sibyo se sambye ko nta wakora buri kimwe kubera njyewe ubyumva neza akanyica viye wanjye arabikaza noneho ukuntu uzi ukuntu yambwiye shahaguruka pe ahubwo ni ukuri haguruka ni ukuri hangana none se ubu ari hano se ko kari kukureba humura n'ubundi ni iminsi mike ukaba wanjye kera nta kibazo tugiye biratogose mwese mwana gakubitwe n'inkuba ureba kurindukiye ureba kurindukiye cya reka nkubwire ibyo nkeka biba atari byo urabona koko garuka hano nyoko yarakunyagiye sha none nawe baguteye inda sha mva nkubwire urambwira agasore kaguteye inda cyangwa muvunire umuheto ubwo ururebera ibintu bugaruye hano mu rugo ubwo baguteye inda agahungu kaguteye inda kambwire sha kambwire vuba tugende urakangezeho kandi ako gasore k'amafuti k'amandwa ubundi karanize ubwo ngubwo nyoko yarakuntereye none nawe sha utwaye inda koko nereka agahungu k'amama kantereye umukobwa ubundi ubwo nkawe kuko uzafatwa hehe ubundi se baguteye inda gute erega baransize bagushuka gute wowe uri umwana ntari umwana se ubundi ubona bitangaragaraho umwana ufite urutwe rungana gutya abaho umutwe atari urwawe rega narukurikije wowe nyumvira ni ukuri kw'Imana iki kicucu tugende vuba vuba
tugende nkukubitire iyo mbwa. Iyo mbwa yanyereye umukobwa. papa nako kuri kwarenga kandi kwanjye Nanga. Nuko yagushukishije ibintu bipango byiza gushukisha mu kimwe cyose. ibihe bintu uvuga se yanshukishije papa Udufiriti, utunyama, n'umuceri na twa tundi tureduka ngo ni mayonnaise. Nitwo yagushukishije. Koko, niyo yaba ari wo kwa minisitiri turabonana njyewe. Tugende. Ariko kuko maga gakeya nzane nibuye njyewe ndinagemo imbere. Kumanga. Kumanga. Bayuri kuko ndiye mutsigarije ubundi. Ntagiye utatimwaga bamwaragiye mugakuramo. Ubundi se kugahungu bakita ngwi. yitwa Fili Fisi akakwambara amakomo. Fisi ase papa wagiye uvuga neza mvuga neza iki ko igihungu cyaniriye umukobwa ndagenda navuga neza gutese. Umva. Bwana umva yahantu wagicucu. Yonse ni nkoni yanjye mbanye kubanje ukekuma n'icyondo. ariko uyu musazi ni umusazi sha. umuzanye amagambo Ushika kumemukira. ntabwo ari umusazi ni primo uyu ni umusaza Byana nk'ibi nibyo mwamuze. muraho neza None nimanga umuzeyi urimo kunyita ngo ndirivuye ngo ndiki. ese musa ase papa urabona adafite inzu nziza musaza kumbona ntazi nese musa Ibyo nyaga giyanjukisha. habaye iki ko muzanye n'umukobwa wawe mu ndamukiye habaye iki Waniriye umukobwa. namuteye ega amahirwe rwose nk'ubwo yabikubwiye None se ni amahirwe cyangwa n'icyago ho. ariko nari naramubwiye sinzi Bezo impamvu nziza nizo muratije mu mazi na za mayonnaise. nari naramubwiye sinzi impamvu atakubwiye Iki? twari twaravuganye ko naramuka abyaye umuhungu nzamuha imodoka ndetse na se nkamuha imodoka ndetse n'uruganda nkamwubakira n'inzu nkamuha n'ikibanza ku mazi ariko sinzi ubwo niba atarabikubwiye mvuga ko naramuka abyaye umukobwa mvuga ko naramuka abyaye umukobwa uwo mukobwa we rero bitewe n'ukuntu ari we nshaka cyane ise nzamuha uruganda rukora inkweto za bodaboda muha inzu muha ikibanza ku mazi n'ikindi kintu cyose azifuza ariko sinzi impamvu atabikubwiye Nuko bimeze se? nuko bimeze Apo ahubwo umukobwa wanjye bagukubitemo n'indi. ahubwo sheri nk'ubwo iyo ndiramutse ivuyemo Ibyo umvinjije yavamo bakagutera inda. Ahubwo boss vuye twivuganira ibyunguka. Ahubwo se wa muntu we ese muze kunzanya no ku ruhande n'iki umva se uriya mukobwa wanjye nta kuntu wamutenda y'imanga umuhungu n'umukobwa. Ubundi ukabima byose.